Hello my beautiful people, nizere ko mumeze neza natwe turi tumeze neza turashima Imana. N'abatameze neza mwese tubasabira ko Nyagasani mumere neza. Mwisi niko bigenda, uyu munsi ibintu bimeze neza, ejo ntibimere neza. Uyu munsi biba bigenda, ejo ntibigende, ariko tubahaye ikaze mwese mudahwema kudukurikira kuri filme yacu no kuri channel yanyu. Mbahaye ikaze mwese rero. Mwese mwakoze subscribe mbahaye ikaze, mwese mutarayikora mbahaye ikaze, abantu mwese munkurikira muri mu bice bitandukanye by'igihugu cyacu cy'u Rwanda mbahaye ikaze, abari mu Burundi mwese mbahaye ikaze, abari mu bihugu by'abaturanyi mbahaye ikaze, abari muri Afrika mwese mbahaye ikaze, abari muri diaspora mwese mbahaye ikaze, mwiyumvemo ikaze, n'abantu mwese mudahwema kumbwira ko munkunda rwose nanjye ndabakunda kandi mbahaye ikaze. Twongere twigarukire twiganirire, twongere twigarukire mumbwire uko mumeze aho muri. Nongeye kubaha ikaze rero kuri Press Version Live, mbahaye ikaze mwiyumvemo ikaze, abantu mwese tubana mu biganiro byacu bya buri munsi nasiba kubagezaho, mwese mbahaye ikaze mwiyumvemo ikaze. Twongeye twagarutse rero kuri season yacu y'umusore w'umumiliyoneri wemeye gusiga byose, wemeye gusiga icyubahiro, wemeye gusiga aremera ajya gukorera akazi ko mu rugo iwabo wa Alice kugira ngo atsindire umutima wa Alice. Filme yacu rero ngira ngo mwabonye aho igeze, ngo no muri comment nawe umbwire filme yacu uko wayibonye, umbwira aho ugejeje uyireba, umbwire ukuntu wabonye ukuntu wabonye Cedric agaruka, impinduka yagarukanye. Ngwino muri comment tukomeze twiganire kuri filme yacu. Ngira ngo twabibonye yuko Alice yitabaje Lucky ukora muri RIB, arangije amubutekereza ukuntu yagiye hari ahantu guhiga yo Cedric akahurira na wa mukobwa n'ubundi bigize guhura, mukobwa akamubwira nabi, mukobwa akamusuzugura, akamubwirana umujinya, ubona nyine adashaka kumusubiza. Alice aramubwira ati uriya mukobwa ukuntu nabonaga mbwira ameze nk'umuntu wari ufite ikintu ankinga. Aramubwira ati rero tundumva icyashoboka cyangwa se icyo twakora ari uko twese twajyanayo, noneho uriya mukobwa twese tukamuhata ibibazo turi kumwe, ati ndatekereza ari bwo buryo bwonyine dusigaje kuba twageragezamo. Noneho Alice aramubwira ati okay nta kibazo uti twajyana. Aramubwira ati njye naje niteguye, sinzi nimba nawe waba witeguye tugahita tugenda. Aramubwira ati nta kibazo nanjye twagenda, atereka nshyiremo agakweta mfate n'agashakoshi noneho tugende. Baragenda rero basubira kuri ya adresse, barongera bahasanga wa mukobwa wacu, arangije noneho bamuhata ibibazo, ubwo buramwica, abonye yuko hajemo n'ubuyobozi bwa buramwica, ahita ababwira uko ibintu byose byagenze, ariko yirinda kubabwira yuko yagarutse aje muri kampani ye yagarutse aje muri kampani yiwe. Yirinze kubabwira aho yagiye, yababwiye yuko batazi ahantu yagiye, babuze irengero ryiwe nabo bamubuze. Alice aravuga ati se igihe cyose naze ahangaha kuki utambwiraga koko, igihe cyose namye nsirisimba ahangaha kuki utambwiye, ahubwo ukandindagiza tuvuga ko ntabwo mba naramubonye, ntabwo mba naramaze kubona Cedric koko, kubera iki wandindagizaga? Mukobwa ati shati nanjye n'ukuri nari mfite ubwoba, ati kubera bwari kubw'umutekano we, kubera ukuntu twamutoraguye ameze, byari kubw'umutekano we rwose. Alice ati mana yanjye tubuse Cedric koko yagiye hehe? Kugeza na n'ubu ngubu Alice niwe muntu utaramenya yuko Cedric Alice na Shalom nibo bataramenya ko Cedric yabonetse, nibo bataramenya ibya Cedric, nibo batazi sinahabari za Cedric. Aha niro filme yacu yarangiye, ngira ngo mwabibonye, twabonye yuko Cedric yagiye iwabo wa Alice, ariko arangije ahasanga papa wa Alice ntago yigeze ahura na Alice. Ngayo nguko nuko season yacu 11 yarangiye, ubwo rero twese dutegereje season 12. Ngaho ngwino muri comment rero tugomeze twiganire ku iyi filme, umbwira uko wayibonye, umbwira aho ugejeje uyireba, umbwira nibiki byagushimishije muri la season, umbwire nibiki wumva bahindura, se ni hehe bakinnye nabo utatekerezaga ko bakina gutyo. Mbese
ngwino muri comment ugomeze utange ibitekerezo bitandukanye. Ngaho rero mwese mukore subscribe, like and share kugira ngo tujye tubana mu biganiro bindi bikurikira. Bye, ciao.